reka mbashimire cyane mwese abakunzi ba BTN TV murabizi ko tugenda tubazanira abantu b'ibyamamare bagiye batandukanye tukabaganiriza bakatubwira byinshi ku buzima bwabo ndetse n'ibyo bateganyiriza abakunzi babo muri iyi minsi uyu munsi nkuko mubibona umuntu turi kumwe ni Fireman Godson numwe mu baraperi bafite izina rikomeye ndetse n'umwana akunze cyane Fireman bimeze gute Fireman ano umwe mu baraperi bakomeye mu Rwanda bagize izina bagiye muri Guma Guma ibyo byose ni ibishimangira ko izina Fireman ryageze ku gasongero mu muziki wa hano iwacu ariko ndagira ngo mu kiganiro turi buze kugirana duhere inyuma kugira ngo abantu baze gusobanukirwa neza n'ahantu tugeze uyu munsi n'umuzigo uyu munsi watuzaniye Fireman wa mbere yanyuze muri Tuff Gang n'itsinda rimwe mu yakoze amateka reka mbivuge gutyo muri rap yo mu Rwanda reka bariho duhera Fireman muri Tuff Gang ubundi Tuff Gang mwihuje gute kwanza Tuff Gang yahuye cyangwa se yatangiye mu 2008 nibwo twahuye turi abahungu batandukanye njye nari nsanzwe nkorana na Bull Dogg twakoranye kuva turi abapeti twarakoranye twagiye dukorana ibintu byinshi bitandukanye na Green P na Jay Polly nabo ni abantu bakoranye nabo urumva bagiye bakorana ibintu byinshi bitandukanye so rero kugira ngo twihuze gutyo Bull Dogg yiganaga na Lick Lick kandi Lick Lick uribuka ko yari producer bariganaga kandi Lick Lick nawe ni umuntu wakoranye na ba Jay Polly na ba Green mu Gatenga niko kuza kubwira Double G yambwira ati rero hari abandi bapeti b'abaraperi badanje ntabwo uhuze nabo kuko ndumva rap yawe imeze nk'iyabo kabisa mufite filozofi zimwe nuko nk'uko Lick Lick yahuje Bull Dogg na ba Vinny na Jay nanjye Dogg yatashye umunsi umwe araza arambwira ati mwana abonye abandi batipe barenze I was like no man mpaka yanyumvishije indirimbo bakoranye indirimbo yitwa Gasigaho mpita numva abatipe bararenze kweri barakubita nambwira bati kuzabanyereka imana nubwo nanjye naje guhura naho Queen na Jay Polly tuza guhura birangira nyine dukoze icyo kintu cy'itsinda tabwiye ariko ntabwo twari twenyine hari harimo n'abandi benshi aho bitaga ba Facebook ba Yuki ari benshi cyane twari benshi ku buryo iyo movement twayitangiye turi nk'abantu nka 15 umutwa igikundi cy'abantu banini ariko mu 2009 gutyo nibwo navuga ko TG yabaye distingue turi distingue turi abantu bane batanu irimo na P-Fly yari yarajemo nitwe twabashije gukomeza iyo movement tubijyamo tuvamo serious cyane ni muri ubwo buryo Tuff Gang yaje mu kwarubimbanisha rero njyewe icyo gihe still n'ubundi nari nkiri ku ishuri nari nkiri kwiga ngo mu 2009 nari ndi mu 6 muri secondaire naho Green na Jay Polly bo bari baranje 2008 Dogg we yaranje 2007 icyo gihe yarangiye muri kaminuza butare urumva njyewe ntabwo
nabonaga umwanya uhagije cyane wo kuba wo kujoininga cyangwa se wo kuba ndi kumwe nawe cyane mu bikorwa bitandukanye. Ngira ngo ni nayo mpamvu indirimbo za mbere ntagiye mbonekamo nzo zasigaho umunsi w'imperuka za kwicuma n'izindi. Icyo gihe nabaga ndi school ni indirimbo za 2009. Ariko nanjye ndangirije muri vakansi nibwo nanjye natangiye kubizamo cyane. Nibwo indirimbo nkanyita tafu yasohotse iyo bita ndahura bita impande zanjye n'umwanda. Ariko hagati aho mbere nyine na school hakaba hari yasohotse bita ibyanjye ndabizi ya umva 2010 nibwo nari ndimo neza 2011 gukomeza noneho nshyiramo imbaraga cyane nabwo haje za guma mbona Jay Polly agiyemo mbona batangiye kumuha amafaranga afashe 500,000 icyo gihe Bralirwa yatangaga 5 ku kwezi mbona afashe 5 ndavuga na bene nibo nkamureba nuvuga Jay iri tafari niwe urifashe walayi kubera iyi miziki tuba turimo tafari nkana gutya ntabwo nabyumvisha ariko nahise mubwira ati nanjye umunsi umwe umufungo nzawufata. So rero kuva icyo gihe nibwo natangiye kubona ko bya bintu burya bishobora kubyara ikindi kintu noneho nanjye nshyiramo imbaraga nyinshi cyane nshyiramo umutima wanjye wose imbaraga zanjye zose n'ubwenge bwanjye bwose ngira ngo nibwo natangiye gukora indirimbo nka za nibwo nakoze Mama Rwanda indirimbo yise mwese Mama Rwanda nibwo nakoze iyo bita Rwikekwe nkora Chinguni Zamba indirimbo izo ngizo zagiye zinafata abantu cyane ubwo uko ibihe bigenda bizamuka ni nako ngenda menyekana cyane 2012 Buda nawe abagiye muri Guma Guma icyo gihe noneho bari gutanga miliyoni ku kwezi numva ibintu biri kugenda bikura cyane ubwo nanjye ariko ngenda nkura cyane izina rigenda rizamuka nibwo nakoranye indirimbo na ba Knowless burundu nibwo nakugiye nkora mu makorabo atandukanye yagiye hitinga cyane mu gihugu nka za Bagupfusha Ubusa n'izindi agasembuye indirimbo nk'izo ya 2013 noneho byari byarabaye ibindi bindi urumva uko imyaka yagendaga igiye izamuka niko n'izina ryarushagaho kugenda rikomera umuziki wanjye waguka ufana biyongera ariko hit kuri hit hit after hit nkura n'abandi bahanzi batandukanye bakomeye nari maze gukorana hafi ya bose ya 2013 nibwo nakoze indirimbo nkayitanga ishaka na King James indirimbo yafashe igihugu cyane mu buryo ntiyumvishaga mbagiye muri Guma Guma nanjye ngo none urumva ibintu bitangiye kumera neza mu buryo buri orijinali mba ngiye muri business noneho ntangira kubona amakonekisiyo atandukanye gusinya amakontara atandukanye ibindi 2014 mba ngiye muri Super Level urumva ntangiye kujya mu ma record label 2015 akazi kari akazi nawe urabyumva amakontara atandukanye ibiraka bitandukanye ya ari nabwo nakoraga indirimbo nka za Nyamijos 2016 2016 abana nibwo noneho nagiye mu bikoresho ibikoresho biba bibaye ibikoresho mba ndi kubise ndihana nditwitse 2017 noneho naracumbye umunsi narapfuye nanga kuva ku isi ubu urumva imiziki sinari nkikora ibintu bya hip hop nari narameze nk'uwabihagaritse kuko ntabwo nari nkiri mu kazi nari narasaze 2018 ibintu byari bimaze gukomera cyane noneho ngeze ahantu habi cyane nabwo naje kujya iwawa mbere gato yuko tugera aho ngaho ni nk'iki cyabaye intandaro yo kugira ngo wikubite cyangwa ujye mu bikoresho bo ni ibintu byinshi bitandukanye cya mbere navuga ni nk'igikundi ikindi ni kugira amatsiko adafite icyo ashingiyeho cyangwa agamije ni impamvu nyinshi zituma wikubita kuko n'ubundi nari nsanzwe nikubita ariko bidakabije ariko aho ngaho mvuze kwikubita nkihana ni uko byari byafashe indi ntera nagiye Kampala nagiye Bugande nahita nsanga bo n'abandi bandi bari ku rundi rwego aha ni Kigali twebwe twajyaga twicumesha ubuganja tukumva twatwitse abana bakavuga ngo batabwiye ngo barikubita
ibara tukagira ngo twaratwitse koko kandi byahe ariko nageze Kampala nsanga baniga bari hana originali bari injecting shinge bari ijumba ewana bara sniffing amakoke amaheroine nahise mbona ubuganje bw'ikigali yari akana nagarutse mbwira baniga ndabwira ati twe turibeshyera buryo urumva nubwo buryo natangiye kujya muri iyo system cyane ariko nyine amaherezo mako nyine ntabwo nari ndi mu bivuga ngo we kandi buriya baravuga ngo nta muntu wihuta nk'uwayobye nari mfite imbaraga nyinshi cyane muri ibyo bintu bifitemo courage nyinshi cyane ku buryo ntabwo byari gusa navuga ko icyo ngicyo ari cyo cyabaye intandaro yo kujya muri ibyo biyobyabwenge bikaze cyane ntazi ko no mu Rwanda bihaba nzajya njya Kampala kugaruka yitwaje imana y'umwangana gutya nza kumenya ko ni Kigali iba bihari Nyamirambo uko buryo iri mu bintu nkubura guhura n'abantu babikora banyereka Nyamirambo barancunisha kandi Nyamirambo nari nsanzwe nyizi ariko kuko nari ndi muri iyo sisiteme ntabwo nzi uko bihaba ariko aho nabigiriyemo nahise menya n'aho biba biri nuko nguko byaje biba ibindi bindi bigera ku rwego noneho nari nkibasha kwikontorora ubona gutandukana kwa Tuff Gang hari aho byaba bihuriye n'ibikoresho nahato bigize aho bihuriye kuko si Tuff Gang yonyine yatandukanye brothers brothers si nayo yatandukanye hari aho washinje ibikoresho si na brothers yonyine za family squad za KGB za za Band Boys, za Dream Boys, menshi nazaba yewe uretse no mu Rwanda no muri Amerika amatsinda atandukanye ntabwo nta hantu bihuriye n'ibikoresho mu minsi ishize hari amakuru yagiye yumvikana bivuga ko Tuff Gang igiye kongera kwihuza Bull Dogg akavuga ati bari abatipe tugiye kongera guhura n'iki n'ibiki ibyo byaje kurangira gute ibyo ngibyo nta kintu nabivugaho reka bitegereze turebe tu twebwe dufite gahunda yacu abumva yuko hari icyo babikoraho batwegera wenda tukagira uko tubireba uko tubikora ariko buriya nta kintu umuntu aba akwiye gutegereza iyo nta kintu yatanze icyo kibazo cyo kuba wabwira umuntu ati mfite gahunda iyi nini agatangira akayikwishyuza kandi rimwe na rimwe gahunda nk'iyo ngiyo hari ikintu biba bisaba kugira ngo uyikore wenda icyo kintu ntazi uburyo ugomba kukibona ntazi uburyo uri kugishaka nta ruhare na ruke yagizemo kugira ngo wenda icyo kintu kibeho ariko ahubwo akakikwishyuza so rero niyo mpamvu navuga ngo Tuff Gang nta kintu nayivuga ahubwo reka turebe tu gusa turahari kuba mpari Bull Dogg ahari Jay Polly ahari Green P ahari ibyo ubwabyo ni ikikwereka ko Tuff Gang irahari kuko abo Tuff Gang barahari ahubwo reka turebe tu reka dutegereze turebe icyo mbivugaho ubu ariko wowe uri ready bakubwiye bati ngwino twongere dukore icyo ngicyo ntabwo nagira icyo mbivugaho reka tugishyire entre parenthese ubwo Tuff Gang reka tuyishyire entre parenthese turagiye tugeze aho ibikoresho bitumye ujya ku kiwanja njye numva ariko bahita ku kiwanja abantu benshi bahumva bitandukanye mu buryo bugiye butandukanye na cyane ko abenshi wenda babivuga baba batarahagera n'amakuru bahafite ariko nkawe wenda wahageze ku kiwanja ubundi ni ahantu hameze gute nta kintu ndi bivuge byo ku kiwanja gusa ntabwo nta muntu nakwifuriza kujyayo ngo umva ahafitiye amatsiko nawe azagira yareba ukuntu biba bimeze tu gusa ntabwo ngewe umuntu wundi namwifuriza kujyayo ibyo ngibyo ubwabyo bikwiye guha igisubizo umuntu wese uzi ubwenge agahita yumva icyo nshatse kuvuga hanyuma ni irihe somo wakuyeyo wenda wavuga uti iki nicyo nabwira urundi rubyiruko cyangwa abandi bantu turi mu kigero kimwe buriya ibintu byose ntabwo wabona kubikuramo isomo yaba ibyiza yaba ibibi ibintu byose buriya bigusigira isomo isomo nakuye hariya ahantu rero navuga ko naje kumenya iby'agaciro k'igihe
njyewe yari ikintu gikomeye cyane, naje kubona ko nandije igihe kinini cyane. Igihe, agaciro k'igihe niryo somo rinini cyane nakuye hari. Ibindi nabyo numva ni amasomo menshi cyane nagiye makura atandukanye, ariko ibikomeye kurusha n'andi nayo ngayo. Wenda ibindi navuga nize kwiga kwakira ibyo utabasha guhindura, kwiga kwihangana, kwiga ku nize ko n'ibyo ntazi nabyo bibaho, kandi ko iyo ubona ko bidashoboka nabyo bishoboka. Ibyo ubona ko wenda bishobora kuba bikomeye ku bandi, wowe bishobora kukorohera cyangwa se bishobora kugukomerera abandi bishobora kuborohera, bishyira hamwe ni ibintu byinshi cyane urumva, ariko buriya byose biba bikuye mu kintu kimwe, igihe. Nanone igihe kidahari ibyo byose ntabwo byaba bihari. Igihe buriya ariko muri rusange nicyo kintu cy'agaciro kurusha ibindi bintu byose. Buriya ushoboye gufata neza igihe ukabasha kugitwara neza, ntugicyangize, ntugipfushe ubusa, ubona umusaruro ukomeye cyane. Kuko buri muntu agira ibintu byiza n'ibibi mu buzima bwe. Rero ibibi biba bikwiye kuza ukarwana no kugira ngo wenda ubiveho amahoro binarangire, ukarwana no kugira ngo utazongera no guhura nabyo. Ibyiza rero nabyo ukwiye kubinyuramo, bikaba wenda n'imbuto niko nabivuga, ukabikoresha mu buryo bwo kugira ngo bigutegurire ibindi byiza by'igihe kirekire. Igihe rero urumva muri rusange ni ikintu gikomeye cyane. Ukivayo ukibona ugarutse, wahise wumva ukibanza guhinguka mu mujyi wa Kigali wumva uti urarangije umwaka wawe hariya, wumvise umeze ute kwanza? Ni ibintu biba birenze ntabwo wabibwira umuntu bitari byabaho ngo abyumve, gusa nyine ni ibintu byadanje kabisa. Biba bigereranywa n'urumva hari uwo mbwiye ngo mba numvise mwongeye kuvuka wenda. Biba birenze numvise ari byo bintu birenze ibindi byose nigeze mpura nabyo mu buzima. Numva rero ko nta kintu nabigereranya na cyo mu bintu byose nabonye birenze. Birenze ibyo nabonye birenze. Fireman ubu ngubu, reka mvuge ngo Fireman ni mushyashya. Ntabwo naba nibeshye. Fireman ni mushyashya. Fireman mushya ni iki noneho tuzaniye nyuma y'ubwo buzima bwose, y'iyo mihanda yose? Ni iki ubu ngubu Fireman? Ni iki gishya muri kariyeri ya muzika? Avuga ati ubu noneho nagarutse gutya. Nsubiye inyuma gatoya. Nyuma yo kuva ari ahantu naje mfite gahunda nyinshi zitandukanye, ariko ngira ngo nk'uko mwabibonye haje kuzamo ibihe byazi isi yose muri rusange. Ibi bihe bya COVID-19 byangiza imishinga myinshi itandukanye y'abantu, byangiza gahunda z'abantu, nanjye byangizeho ingaruka. Birumvikana gahunda nari mfite zirajegajega. Ubu rero urumva ko hari ikintu kinini byahinduye, ariko nyine buriya umuhinzi acura imigambi n'inyoni nayo zicura inyoni. Urumva nyine nanjye nagombaga guhindura sisiteme, nshaka ukuntu ngomba gutwaramo ibintu mu bundi buryo. Ubu rero navuga ko gahunda ubu ngubu mfite ni nini cyane, kubera ko n'imikorere yarahindutse. Ubu ngubu ndi gukorana na record label yitwa Takona Records, uburyo bwo kuzamura umuziki wanjye ku bijyanye na audio, video na management yose muri rusange. Hakaba hari n'indi kampani bita Kelan Spring Mattress, ni sosiyete ikora ibintu by'amamatora, matora za fureshi zivura umugongo. Ni abo bantu turi gukorana ubwabo. Ntekereza ko urabona iyo uwikorana uri wenyine, ibyo byambayeho nagiye mbikora,
ngira ngo n'umusaruro nagiye nkuramo ni ibintu byagiye bigaragarira abantu ariko uko byaba biri kose bigomba kuba bitandukanye n'uko mwakora noneho muri ikipe kuko nimba nshobora gukora ndi umwe nkagera kuri iki ibaze noneho dukoze turi itsinda umwe yanyura n'undi akanyura n'undi akanyura n'undi akanyura n'undi akanyura n'undi bitandukanye n'uko nari kubyikorera njyenyine nkavanga byari biba bivunanye so rero iyo muri benshi iyo mushyize hamwe mugera no ku kintu kinini cyane so urumva rero gahunda mfite ubu ngubu ni iyo gukora ibintu byiza kandi byinshi hamwe n'abafatanyabikorwa nk'uko nabivuze aribo Takona Records na Kiran Spring Mattress ndatekereza ko tuzakora ibintu byiza kandi byinshi kandi nizeye ko n'umusaruro ugomba kuza wikubye inshuro umusaruro wabaguhaye cyangwa se umusaruro wabonekaga iyi Takona ni Takona Records bufitanye amasezerano y'igihe kingana gute imyaka itatu niyihe proje ya mbere muhereyeho urakoze proje ya mbere navuga iyi official ni iyi ngiyi indirimbo yitwa ni neza indirimbo nakoranye na symphony audio yakozwe na producer wo muri symphony nyine Joachim aririmba no muri symphony yanakoreye no muri studio yaho video ikorwa na producer Bob Chris ni video nziza kubw'amahirwe ngira n'imana proje iza ayo sawa cyane zirenze abantu murabibonye ko bayishimiye imana ishimwe cyane kubera iki wahisemo gukorana na symphony murakoze guhitamo gukorana na symphony mu by'ukuri mfite gahunda yo gukorana na young generation cyane muri iyi minsi so rero ntabwo najyaga kwirukanka cyangwa kujya gutigita kure cyane kandi hafi yanjye bahari kubera ko twari tumaze iminsi dukorana ibintu by'amarepetition kuko twigeze kugira gukorana igitaramo hari ibitaramo twakoranye bitandukanye ubwo rero muri icyo gihe twamaranye kirekire cy'ukwezi cyangwa bibiri mu marepetition aho niho ubucuti bwakuriye cyane bufata indi ntera tunapanga no gukora indirimbo nk'uko nabivuze kubera ko mfite gahunda yo gukorana cyane na young generation ntabwo nari kujya kwikaraga ngo njye kure cyane kandi hafi yanjye bahari first nabajyamo aba bana beza ni abasore bari cool batuje badasaragurika b'abahanga icyo ntabwo twagitindaho twese turabizi badakomeza ibintu batagira ibintu intambara kandi bararenze urabona abantu benshi iyo umuntu amaze kumenya ko arenze arabyimba byatari bo rero ntabwo ariko bameze nabakundiye ibintu byinshi bitandukanye so niko guhitamo gukorana nabo kuko nabonye nyine ari kandi y'abantu nkunda tu ngira n'imana bankorera ibikwiye birangira ari neza iyi ndirimbo umuntu ayishaka yayisanga murakoze iyi ndirimbo ubungubu aho tuvuganira ubungubu indirimbo yasohotse kuri YouTube kugira ngo mboneho n'akanya ko kubasaba abantu bankurikiranye abantu badukurikiranye bari kutwumva mwandemera indirimbo iri kuri YouTube channel yanjye ni Francis Fireman ndabisubiramo YouTube channel yanjye ni Francis Fireman ukajyaho ugakora like ugakora share ugasangiza indirimbo inshuti n'abavandimwe kugira ngo ijye kure hashoboka kandi ntiwibagirwe gukora subscribe ndabisubiramo ikintu musaba kiroroshye cyane ndagusaba kujya kuri YouTube ukandemera ugakora subscribe ni ibintu byoroshye cyane ntabwo ari ibintu byataye ugakora subscribe kuri Francis Fireman ugakora like kuri ni neza n'izindi ndirimbo zitandukanye ugakora share ukayisangiza inshuti n'abavandimwe kugira ngo igere kure hashoboka icyo gihe waba umureba ibintu byatari waba undemeye kuri Francis Fireman na YouTube channel reka bibutse na Instagram yanjye nayo ni Fireman akarongo munsi rwa icyo gihe
nkuko nge mbivuga ko mfite gahunda yo gukora ibintu byiza kandi byinshi bitandukanye ibyo bintu uramutse umubikiranye ufunze Fireman akarongo munsi rwa ku Instagram wakoze na subscribe kuri Francis Fireman kuri YouTube channel icyo gihe uzajya ubona updates zinyerekeyeho uzajya uba mu bambere babibona so rero nkiye gucikwa ibyiza by'umuhungu wa Fireman agiye kukugezaho muri bibi ya mu minsi ishize sas mu minsi ishize uragize urya pa uteye ifi ya musabe abintu kandi bya babitekereje utubundi ra mu system mwari mu manage kingana gute biya bintu ntabwo munde kubivugaho kuko biri prive cyane ariko icyo navuga nuko buriya ngiye mfite identity ebyiri mfite identity yo kuba ndi Francis nkaba nagira n'indi identity yo kuba ndi Fireman kandi njyewe buriya mprefera cyane kuba Francis kurusha kuba Fireman so rero mbere y'uko mba Fireman ndi Francis mbere y'uko ndi umuhanzi cyangwa ndi umuraperi cyangwa ndi umuntu wamenyekanye ndi umuntu uri kumva so rero ntago bikwiye kuba bitangaje cyangwa ngo bibe ibintu byatari kumva ko nanjye nakora ibintu abandi bantu bakora kubera ko ngo namenyekanye cyangwa kubera ko ndi umuraperi no iyo ni pariki imwe y'ubuzima ariko ku rundi ruhande nanjye ndi umuntu nk'abandi kandi nanjye nakora nk'ibyo abandi bakora nanjye ngira ibyiyumviro so rero ntabwo bikwiye kuba ibintu byatari naho bebe wanjye we tumaranye igihe navuga yuko enda wagira uti kuki se wabitekereje ute no ntabwo buriya ni igihe cyari kigeze kuko buriya Imana ikuyemo ikuremera n'uwawe uko byagenda kose kandi icyawe ntaho kijya icyo uzaba muragenda ni ko abanyarwanda bavuga navuga ko kuri njyewe nanjye ari igihe cyari kigeze ariko biriya abantu ntibakabibona muri kadere y'uko ngo Fireman yateye ibintu uriya ni Francis Fireman ukwiye kumubona mu muziki muri hip hop muri entertainment kuko nubwo niho wamenye Fireman ni nacyo wabumenyeho uzarebe Fireman kuri stage muri performance umuhereze iyo views cyangwa iyo subscribe umuhereze iryo jwi in case bavuze ati ni ugutora nka Fireman ariko when it comes about private life Francis afite uburyo agomba kubaho n'iby'imiryango n'undi munyarwanda wese n'undi muntu wese as you are uko abafana bamutegereze vuba uko ntabwo ubwo abafana n'ubwawe of course ariko n'ubwa Francis ariko byanze bikunze umufana wawe nawe agomba kubimenya akavuga ati wa muntu nkunda burya wende ashobora kuri ubu postinga buriya ababyishimira bati buriya ntabwo numva ko akwiye abagomba cyangwa akwiye wenda yabimenya kuko ntabwo erega ibyo ntabwo ari ibintu wahisha kuko n'ubundi tugomba kubishyira imbere y'Imana tugomba kubishyira imbere y'abantu tugomba kubishyira imbere y'igihugu n'amategeko muri rusange so rero ntabwo ari ibintu wahisha navuga ngo ntabwo ari kera ariko buri gihe nikigera tuzabamenyesha n'ikigero ntabimenya mbari ibi icyo wabigize private cyane kandi abakunzi bawe buriya baba bumva bashaka no kubimenya nabyo biri prive ikindi nanjye mfite izo akawunti ariko nta muntu wari wabimbaza ndetse wenda mu itangazamakuru nibo babimbaza bati abakunzi bawe ariko abantu bafollowinga kuri za Instagram cyangwa na hehe nta muntu wari wabimbaza kandi mbona ariho bakunzi banjye cyane noneho barenze abandi kuko umuntu umfollowinga ntekereza ko ariwe mukunzi wanjye kurusha abandi kwanza mbona noneho n'akanya ko kubasuhuza ndabakunda cyane mwe mwafashe umwanya wanyu mugafata ayanyu mugafata initiative mukavuga muti reka dukurikire Fireman what stuff like that ibyo agaciro gakomeye cyane agasana azajya ubaha umugisha ariko nanone mushatse kumenya byinshi byerekeye cyangwa njyewe na bebe wanjye ibyo ngibyo biba biri prive cyane ubwo si njye nakubaza iby'umugore wawe ntabwo ibyo ngibyo ntabwo numva ko ari ngombwa cyane gusa ibintu by'ubukwe ntabwo ari ibintu umuntu yahisha ibyo ngibyo nibiba abantu bazabimenya
ariko nanone ntabwo ari ibintu nakubwira ngo ngiye kuvugira mu itangazamakuru kuko ntabwo ndi kubyamamaza ikindi hari igihe usanga yenda umuntu atabitwenda cyangwa atari ibintu bye ugasanga nanone ntabwo ari ibintu byo kujyana ahantu nkangaha ariko igihe nikigera muzabimenya. Yeah, Fireman, turi kugana ku musozo w'ikiganiro cyiza twagiranye. Beef mu muziki kuri wowe uyifata ute? Hanyuma uhita ubihuza nuko mu minsi ishize hari indirimbo ya Neg G The General yasohotse akuvugamo. Yes, uransubiza beef hanyuma umbwire naho kantu yakuvuze. Tama beef ukuntu njyewe mbyumva uriya beef uziri ukubiri ari beef ibiri mu buryo bwa business ari beef nanone iba ari ya yindi ya nyayo y'amakimbirane. So rero no kuba ibyo ngibyo ubwabyo atari ibintu byanjye atari ibyo nkora atari wo muziki wanjye nta nubwo njye amenya byinshi bibyerekeyeho cyangwa se ngo nshake no kubimenya cyane ko that's not my style, man. Ntabwo njyewe nkunda beef cyangwa muziko no ntabwo ari style yanjye. So rero ntabwo mba mbiziho byinshi naho unumbaje mu cyo kumubaje ya Neg G ari agace akuvugamo mu ndirimbo ye nshyashya ya ndirimbo agenda avugamo abanzi bagiye batandukanye warabyumvise warabimbwiye wabyakiriye nta kintu biba bimbwiye ngewe fiyanse niyo arabyumvishe numva nyine ariko biriya nibyo nibyo nyine ntabwo ntekereza ko abantu baba bakwiye gutegereza ibirenze biriya kuri Neg G biriya nibyo Neg G yakora nyine ntabwo yakora ibirenze biriya kandi nibyo abantu bamuzi biriya nyine rero ntabwo biba bitangaje kuba ntabwo byanangaza kumva mvuze muri buriya buryo ukuntu ibyo ashoboye nyine ibyo yakora ya nibyo ntabwo yarenza hariya buriya nyine aba yakoze iyo ubwabo akaba yakoze mu mitana akibwira abatanazi ahubwo wakibaza ngo ibintu nka biriya buriya ni iki se ntabwo nzi icyo abikuramo sinzi icyo aba agamije ariko ntabwo ngewe ntabwo biyanjye nabikora kuko nta nyungu mbona mu bintu nka biriya bintu bidafite epfo na ruguru bintu biri aho ngaho ngewe nkora ibintu bimufitiye inyungu bimbyarira inyungu nkabikora ibintu byinjiramo imbaraga zanjye n'ubwenge bwanjye naho ibintu biri aho ngaho cyangwa se ibintu by'amatiku byo kuvuga abantu that's not my style. Ya Fire turi kugana ku musozo sasa ni ubuhe butumwa ufitiye urubyiruko n'abafana ba Fireman muri rusange? Urubyiruko icyo narubwira ntabwo mukwiye kwangiza igihe cyane mufate neza igihe mumenya agaciro k'igihe naho ibyo inama cyangwa se ibyo ni ibintu yaba ababyeyi banyu yaba leta igihugu muri rusange yaba bakuru banyu abantu bose ahantu hose inama ziba zihabumunsi kugira ngo inama ibintu kubabwira ibyo kubagira inama abantu bose bahora babagira inama aho muri aho muba mugenda aho mwiga izo nama muba muzumva. So rero njye icyo nabongereraho ngo mubihe agaciro cyane cyane mumenye agaciro k'igihe kuko icyo gihe bari kukubwiramo ibyo bintu ntabwo kizigera cyongera kugaruka kandi muzajye mwirinda kwicuza. Icyo nabwira abakunzi banjye rero n'abakunzi b'umuziki muri rusange mbere na mbere nabashimira ko badahima kutwereka ko badushyigikiye bambaza ati bimeze bite ibintu bishyashya se watu watu so ikintu gishyashya nk'iki nakizanye njyewe nabakoreye icyo mba ngomba kubakorera so gisigaye ni mwebwe nahanyeho kugira ngo mwipushinge mumufashe munyereke nyine urwo rukundo munyereke n'impamvu ituma ngomba gukora noneho ibirenze ibi ngibi mwisunike igihe kure cyane bishoboka mwihe viyuzi mukore sabusikarayibe mundemere nanjye mere neza ikindi umuntu wifuza kuba
hari icyo yanganira cyangwa se inama cyangwa se ubundi bufasha ubwo aribwo bwose kuko nta muntu umutwe umwe burya wigira inama yo gusara. Mfite social media nk'uko twagiye tubivuga wacaho kugira ngo tubonane cyangwa se twihurire cyangwa tuganire mu buryo buri prive arizo Instagram niyo ngiyo nyine ni Fireman akarongo munsirwa cyangwa kuri YouTube channel Francis Fireman. Icyo gihe ushobora nko kunyandikira haba inbox cyangwa se muri comment nawe ubona hanyuma aba nawe contact twawe twabonana cyangwa twahuza. Ikindi kuko nyine murabona ni njyewe nkumurira mwebwe, so rero you guys nyine mukwiye kumbwira ati turashaka kuko ari ibintu bimeze gutya kuko abahanzi burya bakorera abantu, so rero mwebwe ibyo mushaka nibyo dukwiye gukora. Ikindi abifuza ko twakorana yenda yaba abikorera cyangwa se abaterankunga cyangwa ba rwiyemezamirimo nabo amarembo arafunguye. Mwabona kuri izo akawunti nababwiye haba hariho amakontakti atandukanye y'uburyo twabonanamo tugakorana kandi twiteguye gukorana na buri muntu wese, buri munyarwanda wese cyangwa n'umunyamahanga. Ikindi ndashimira itangazamakuru cyane by'umwihariko BTN kuko aka kanya ubwayo iba yageneye abahanzi kugira ngo babashe kuganira n'abakunzi babo ibintu by'agaciro. Imana ibahe umugisha nyagasani ajya akomeza abahetse agire nk'abo n'undi bavuga. Ikindi ndashimira Imana cyane kuko mwatugejeje iyo Imana yatumye tugigeza aka kanya tugihume kuba abantu benshi batuvuyemo. Rero nabwira abanyumva bose ngo ndabakunda cyane, nshimira n'abafatanyabikorwa abantu batuma ibi bintu tugumye tukabahereza mu video aya ma audio tugumye tukabiyereka nk'uko bikwiye. Ubwo ndavuga nka Clan Spring Mattress, ndavuga Takona Records, ndavuga inshuti n'abavandimwe badahemo kutugira inama bimeze gutya na gutya. Mbonereho n'akanya ko gusuhuza abantu bose bari mu mpande z'igihugu, haba i Kigali mu Rwanda, haba ahatandukanye mu mpande zose z'igihugu, haba bari hanze USA, Asia, Arizona, muri Phoenix, Peace and Love, bari i Paris mu Bufaransa, i Liège muri Belgique, je vous aime beaucoup, yaba bari Minnesota, St. Paul, yo my niggas, you know I got you. Peace and love, never kunda cyane no muhungu wa Fireman ni Kigali mu Rwanda. Kigali mu Rwanda, Fire. Ubu ntabwo abasezera uba kuri track hano gato ya kuri indirimbo nshyashya. Ngo elle poli, je vous en prie, ni na undutira abandi bategaruguri, mu by'ukuri, urukundo rw'ukuri. Nisoko y'ibyishimo byanjye niho biri, nkomeka zumbanira marume rukumbi rumbana n'abambirwana na nibira niwe natakambira nkakubita gahanzi nagashwanyuka mutigitira niwe nayisezerano nkayijyamo nagifatana nkandi igihano n'amahano ushyigirwamo natangira rukumbi nemera ayo makuru mwayo na revumbi rwayo.